Mutuyisa Brossard nishimiye kuguha ikaze muri iki ikiganiro nakwita n'ubuhamya bwawe buri mu gitabo washyize mu gitabo uherutse gushyira ahagaragara igitabo wise Mon histoire rwandaise, ma vie, mes combats. Kikaba cyarasohotse muri edition Armatan mu minsi ishize nta cyumweru kirashira hari. Nagira ngo rero ngushimire kuba wemeye ubutumire bwanjye ngo tuganire kuri aya amateka ya jenoside yakorewe abatutsi yiciwemo abenshi mu nshuti, mu bavandimwe n'ababyeyi bawe. Ariko mbere y'uko dutangira nagira ngo nkore introduction mvuga uwo uri we. Mutuyisa Brossard uri imfura yo mu muryango wa Kayihura Pierre Claver, wavutse tariki 28 Ukuboza muri 1961. Mwasigaye muri abana babiri, hicwa umubyeyi wawe Munganyamariya Petronila, hicwa kandi Janvier Uwambajisa, hicwa na Maria Ufituwe, ukaba usigaranye gusa na Sumuta Muhayisi niba nibuka neza nawe Mutuyisa en fait, ni mwebwe babiri musigaye. Hanyuma ukaba utuye mu Bufaransa, warize ibijyanye n'imibare, ubu ngubu ukaba ukora muri comptabilité ya bibliothèque y'umujyi, bibliothèque ihuza imijyi 47 y'aho utuye mu Bufaransa. Ukaba uri n'umubyeyi w'abana babiri. Imfura yawe yitwa Jonathan Umuriza Brossard, agakurikirwa na Michael Kayihura Brossard ufite imyaka 28. Mu buzima bwawe kuva wagera mu Bufaransa ntabwo wicaye, kuko wabaye umwe mu bashyizeho Ibuka mu Bufaransa, Ibuka France. Unayibera umuyobozi, ubu ukaba uri umuyobozi w'icyubahiro wa Ibuka France uhoraho. Mutuyisa rero nagira ngo nguhe urubuga tubwire ibikubiye muri iki gitabo, uduhe ubuhamya bwawe mu magambo arambuye ushobora. Umwanya ni wawe Mutuyisa. Murakoze cyane Karirima, ndabashimiye kuri ubu butumwa bwo kuba mwampa umwanya wo kuvuga iki gitabo, amateka yanjye n'amateka ya Ibuka France. Muri iki gitabo ubwo turaza kubiganiraho. Nacyanditse mu by'ukuri shaka guha agaciro abanjye bishwe, nk'uko mumaze kubivuga, mama Petronila Munganyamariya na Janvier Uwambazisa na Marie Thérèse Ufituwe. Ariko hagati aho nkaba mfite benshi, aba ba masenge, ba Korome, ba data wacu, babyara banjye, mbese benshi cyane ku buryo ntashobora kubona uko mbavuga amazina muri iki kiganiro kuko nabyanditse mu gitabo.
rero iki gitabo gifite impamvu nyinshi zatumye nyandika. Ndahera ku byo nashakaga, nk'uko maze kubivuga, abanjye bapfuye. Hanyuma hakaba hari n'ukuntu nashatse kuvuga ububabare bw'Abatutsi bwatangiye kuva kera ntaranavuka, ariko narabisomye mu bitabo. Abasaza cyangwa abakecuru twaganiraga nkiri umwana kugeza n'ubu babimbwiye, ndabigumana. Sinari nzi ko nzandika, ariko icyo kintu nari ngifite mu mutwe, numva ko ibyo bintu bigomba kumenyekana. Igice cya mbere rero kirimo cyanditseho muri make uko abanyarwanda babanaga mbere ubukoloni butaraza, kikerekana uko umuryango nyarwanda, abanyarwanda, ubuzima bwahindutse ubukoloni buhageze. Nkerekana uko Abatutsi babayeho ku ngoma kuri guverinoma ya Parmehutu kugeza donc kuri jenoside y'Abatutsi. Ubwo rero kugira ngo ngere kuri ibyo byose nabanje kuvuga aho mva, aho navutse. Mvuga uko nabayeho niruka Abatutsi, niruka mu bindi bihugu nk'uko nagiye kwiga hanze. Nkavuga n'ukundi Abatutsi benshi babayeho biruka hanze, kugira ngo nerekane ko ububabare bw'Abatutsi butatangiye muri 94. Uti rero ubikuye kuki? Ku itariki 18 z'ukwezi kwa Gicurasi hari emission, hari ikiganiro cyabaga kuri, n'ubu kiracyaba kuri France Inter. Hakaba hari ukuntu umujournaliste ukomeye cyane hano mu Bufaransa witwa Natasha Polony yaganiraga n'uwitwa Raphael Glucksmann, numva mwese muzi kubera ko yakoze filime documentaire ku Tuer les tous. Donc bariho baganira kuri jenoside. Uwo mukobwa n'umuntu nakundaga cyane kubera ubwenge bwe n'ibyo avuga. Glucksmann ni umuntu, Raphael ni umuntu tuzi wadufashije cyane. Sinzi ukuntu numvise amubwiye ngo c'était des salons face aux autres salons. Donc ni ukuvuga ngo yafashe abishwe abavanga n'abahagaritse jenoside. Noneho ndeba akazi twakoze, ukuntu twirirwa dukora kugira ngo tuvuge amateka y'iwacu, kandi iyo emission yumvwa n'abantu benshi cyane. Ndavuga nti kubera ko duhora tuvuga nk'uko mu Gifaransa bavuga ngo les écrits, les paroles s'envolent, ariko les écrits demeurent. Ndavuga nti ibi bintu ngomba kubyandika kugira ngo nerekane ko atari des salons qui étaient face au salon, que quand même Abatutsi twababaye kuva kera. Ntangiye rero kuvuga ububabare bw'Abatutsi, mvuga histoire y'u Rwanda muri make, mvuga uko byagenze. Ubwo n'ibindi nyuma turabiganiraho. Icyo ni igice cya mbere. Icya kabiri ni ukuvuga ngo iyo umaze kuvuga iyo uva aho wavutse, ntabwo ukaza kugera kuri jenoside, ugeze ahantu ukavuga uti ngo kubera ko twebwe hano mu Bufaransa tuba mu gihugu mbese harimo abahakanyi benshi bahakana jenoside y'Abatutsi.
noneho ndibaza nti bo ubwo maze kudesida ko nandika ibi ibuka France tugiye umwaka utaha tuzagira 20 ans kugira ngo mbwire umuntu uwo ari we wese amenye amateka ya ibuka ugushaka kubyumva uwo ari we wese amenye n'impamvu azaba yagiye kwiyangaja muri ibuka kubera ko ibuka kuri jye ntabwo ari association c'est une cause sinzi ukuntu umuntu yabyita mu kinyarwanda donc ni ukuvuga ngo c'est transmettre bumva ibintu twahuye nabyo ese kuvuga ibuka iyo cause turavuga iki twatangiye gute twahuye n'izihe ngorane twageze kuki ibikorwa umusaruro twabikuyemo n'uwuhe tuzakomereza hehe icyo ni igice donc cya kabiri ubwo rero ahasigaye uraza kumbaza ibibazo ariko c'est une façon de transmettre kubera ko ni umurage w'ibyo twakoze w'ibyo twagezeho nubwo twahuye n'ibintu byinshi n'abagiye kubikurikira bumve ko ibyo bazajya bahura nabyo bibagoye bazajya babyitaza bakomere hanyuma ubwo rero murambaza kubikurikira uko mubyumva namwe uko nshobora kubasubiza sinzi niba nashubije icyo mwambajije bisubiza neza ku bijyanye n'ibice bibiri bya mbere ibice bibiri hari inkomoko y'amateka yatumye wandika iyo umaze kutubwira mu gice cya mbere mbere ya jenoside mbese ubashyize mu gice cya mbere cy'amateka banditse hari igice cya kabiri ugaruka kuri ibuka France impamvu ibuka yabayeho n'impamvu uwayisanga wajya muri uwo muryango yamenya impamvu agiye reka duhere kuri ibuka hanyuma tuze no kwinjira mu mateka n'izina yanditse muri iki gitabo kuri wowe gushinga ibuka byagenze tubwire mu ukuntu byatangiye kugeza aho mwishyiriyeho n'uko uyibona uyu munsi umwanya wawe bisa ibuka tuyitangira ibuka France tuyitangira ngewe justement nagiye i Rwanda donc mbona uko ibyabaye ndangije ngaruka ino twakoranaga n'uwitwa Adelaide Mukantabana uri à Bordeaux wanditse igitabo cyitwa Gahomamunwa na Dr Bizimana Jean Damascene uyoboye CNRG hari ukuntu twajyaga tworganiza kwibuka ariko tukagira ibibazo donc twabyorganizaga n'imbaraga zacu twikuyemo ariko ntabwo yari association ubwo rero mvuye mu Rwanda mbona abantu b'abarescape twahuye basigaye bake iwacu nabo bafite mbese ibibazo ukibaza ukuntu wabafasha utabafasha wenyine ukibaza ese abantu nabafasha gute noneho ubwo rero twajyaga tugerageza gukora umuhango wo kwibuka ino mu Bufaransa icyo gihe byari bigoye cyane kubera ko ntabwo jenoside yari bwemerwe en fait nta n'uwavugaga baba abategetsi baba abajenosideri bose bari ino nta muntu wavugaga jenoside noneho twagira ikintu dukora ugasanga turabikora mu ngorane ntawe utwumva n'abaje bakaza bamwe bakaza baje
kudushyigikira, abandi bakaza baje kutubwira ko kameme hari n'abahutu bapfuye, bakatubwira abo kuri za Goma bazize korera, bagize gute, donc ugasanga ari ibintu bivanze. Noneho ngewe rero donc ngo muri communauté rwandaise harimo commission yo kwibuka, ariko ntabwo yari association en fait. Ngiye ntangira kuvuga nti noneho reka dushake cadre dushake se urubuga rukomeye kugira ngo turebe ukuntu twakubaka ibuka hano kugira ngo tubone aho tuzajya tuvugira. Noneho ubwo ntangira kubwira abantu, kubaza abonzi, nari nkigera nino kubera ko twari tuvuye muri Afrique de l'Ouest, donc ntabwo nari nzi abanyarwanda ahantu mbese bose batuye. Ubwo turatangiye na ba Esperance na ba Adelaide, dutangira gutekereza icyo gikorwa ifu ko tukigira gute, ariko nashakaga ko icyo kintu kibaho tugomba kugikora. Donc ariko Esperance nde? oui, Patiro. Okay. Esperance Patiro. Hanyuma haza kuza umuntu witwa Dafroza Gauthier, muzi mwese, aza kumpamagara bitewe n'urubanza rwari rwabereye mu Bubiligi, rumwe rw'ababikira n'abandi rwari rwabereye, ariko ari partie civile en fait yo mu Bubiligi yari yarabareze. Donc avuyeyo araza, sinzi umuntu wamuhaye nimero zanjye, araza arantelefona arambwira ati est-ce que bo hari umuntu twahuye, ambwira ko uri umuntu uke militante n'ibiki, ati nagira ngo turebe ukuntu twakora partie civile en fait pour le Rwanda, iriya CPCR. Ariko ngewe ndamubwira ariko se twakireya gute iyo association yo gukurikirana abajenosideri hano mu Faransa, deja jenoside itaremerwa ino, ahubwo nge nagira ngo tubanze twubake ibuka, aba ariho tuvugira abapfuye n'ibiki, hanyuma nyuma tuzabone kugira. Arambwira toyati rwose nabyo byaba ari byiza, tuzabikora byose, ariko turebe donc cyo dutangirira mbombwira donc Dr Uriya wo muri CNRG, Dr Bizimana, mbwira ba Adelaide, mbwira umugabo wanjye wafashije, uhora ufasha mu bintu byose mu makomba yanjye, mbwira Esperance Patiro, tuvugana na Marcel Kabanda na ba Dipake, turavuga tuti mbo noneho reka cyakora reka iyo collectif du parti civile tuyikore, niturangiza namwe muzadufashe gucreya ibuka. Donc le collectif de parti civile twayicreye muri 2000, hanyuma après kuko nibyo bakoze uko bashoboye kose tumobiliza abantu, dutangira kuyicreye, donc turabivugana turabyemeranywa. Noneho ngewe ufata umwanzuro wo kujya mu Rwanda kujya gushaka statut ya ibuka. Ndagenda, icyo gihe perezida wa ibuka yari Antoine Mugesera, ndabimuganiriza, ndamubwira ko dushaka gucreya hano ibuka mu Faransa. Icyo gihe byari bikomeye cyane hano mu Faransa, amarelation y'ibihugu ntabwo byagendaga neza kandi ibintu byumvikana, ariko ngewe kuri ngewe nashakaga ibuka, ibindi ntabwo numvaga bindeba cyane. Barambwira tuva rero mwana, niba wumva ko kubishoboye reka natwe turagushyigikiye. Bampa amasitati ndayazana, Dr Bizimana ayadopta kuri la loi 1901 yino mu Faransa. Hanyuma mobiliza abantu bino, ntabwo twatangiye tuvuga ngo ni yaba cikacumu gusa, twashyizemo donc abafaransa ba hano aniyo baraje baramfasha ku buryo twayitangiye. No mu gitabo cyanjye
harimo ifoto y'abantu twatangiranye muri premier conseil constitutif ya Ibuka. na chapitre uvugaho uti une histoire individuelle s'est transformée en une histoire collective. Oui, justement. Donc ubwo mvuye mu Rwanda ndebye abaresikape b'iwacu numva n'ukuntu ino abantu bahakana jenoside, ngewe ku bwanjye numvaga ngo il fallait faire quelque chose. Noneho ndaza nanjye sensibiliser abantu, byari mu mutwe wanjye ku buryo numvaga hari tu sais burya hariho igihe le chagrin, sinzi ukuntu umuntu yabivuga mu kinyarwanda, akababaro burya gatera ingufu rimwe na rimwe. Ako kababaro nari mfite numvaga nzakora uko ushoboye kose kugira ngo jenoside imenyekane. Ako kababaro nari mfite numvaga ngomba gukora ikintu kugira ngo abaresikape bari mu Rwanda ngerageze kubafasha. Abino ntabwo twari bwabamenye aho bari. Numvaga hari ikintu ngomba gukora, sinzi impamvu, numvaga bindimo. Noneho nyuma abo mbibwiye, donc abo ngabo maze kuvuga, ariko nyuma hazamwe n'abandi bafaransa nk'uwo nandika mu gitabo witwa Bekiri Guinness wamfashije cyane, n'abafaransa donc ba hano, ubwo na Dafroza nabo baraje n'abandi donc b'i Paris. Ariko hagati aho hariho abanyarwanda bino nabo kubera ko ntibari bananzi, nabo bavuga ati Ibuka hano mu Faransa, nabo bumva bidashoboka. Donc uwo mbibwiye, abo hari umwe abona abwiraga nkabona nabo ubona bibaza bati ino ntabwo tuzabivamo. Uwumva atabyemera nkamubwira nti rindira buriya ntacyo. Numvaga nta muntu ugomba kuca ingufu, niyo mpamvu nkubwira ko burya akababaro burya gatera ingufu. Niyo mpamvu rero mvuga yuko une histoire individuelle, ikintu ngewe cyari kindimo cyagize gutya kiba ikintu cy'abantu bose, kubera ko c'est une cause nk'uko nabivuze. Ni ibintu kubyumva biratanga n'imbaraga, agahinda kavuyemo imbaraga. Nibuka twigeze kujya duhura kenshi mu Rwanda ku Gisozi, i Butare, ukampagarika tukaganira umwanya munini umbwira icyo utekereza. Ntabwo nari nzi ko bizavamo ibyo bitekerezo, none uburyo wabonaga ubirimo byatanze umusaruro. Byatanze umusaruro, ariko koko nk'uko n'abantu babimbwiraga ntabwo byoroshye en fait. Ubwo association donc Ibuka turayihanze irabaye, amastatut ibaye mbese na publié muri journal officiel hano mu Faransa. Ariko ngira ikibazo hano ahantu ntuye ni ahantu mu Faransa hitwa capitale des assurances. Des assurances mbese ni abantu bishingira abandi, sinzi ukuntu umuntu yabivuga mu kinyarwanda. Rero Ibuka yagombaga kugira kwishingirwa kugira ngo tuvuge umuntu agize ikibazo ari cyangwa se twakodesheje nka sale igashya, kugira ngo nka assurance donc zizatube hafi, kubera ko twashaka kujya turiha mbese ama cotisation. Ariko nagize ikibazo, ama assurance yose nagiyemo ino natangaga ama statut bakareba bakambwira ngo oya, ntabwo biri mu objectif yacu. Narahangayitse cyane nyuma ku buryo nagiye kwifashisha abantu bafite kugira ngo barebe ukuntu bajya kuvuga ko, kubera ko hariho n'umudirecteur umwe wa assurance wambwiye ngo yangwa ibintu ngo biri muri objectif zanyu
ngo zo kuvuga ko muriho muhiga abajenosideri ntabwo mugiye kuza kurwanira ku butaka bw'abafaransa. Bo okay, hanyuma ubwo rero nifashishije abantu bajya gushaka, donc nifashishije abantu bajya kuvuga ko atari tutaje hano mu Bufaransa kurwana, ariko dushaka kuvuga amateka n'agahinda kacu. ari naho wanditse mu gitabo uti ni une association à haut risque. Ouais, aho risque kubera ko nyuma tumaze kuyubaka, hari ukuntu kuri bonane muri 2002 nashaka ko ibuka imenyekana ko iriho, numira abanyarwanda bose bari hano mu Bufaransa, dayere harimo n'abaje bavuye mu Bubiligi, ko nabonaga tumaze iminsi tuba mu marira, ariko ndavuga nti wenda uyu mwaka turangize turi kumwe duseke cyangwa se turire ariko turi kumwe. Ndabatumira donc kwa New York, twari abantu benshi cyane. Hanyuma hazamwo umugore wa ambasaderi wari uriho witwaga Bihozagara, hazamwo premier conseiller Venancia, harya yitwaga irindi zina ndera, bo yari premier conseiller muri ambasade yo mu Bufaransa. Baza n'abanyarwanda rwose, ibintu biba neza cyane. Hanyuma haza n'umujournaliste yandika article kuri twese avugana Ibuka, ko nashaka ko Ibuka nayo donc imenyekana. Ubwo twabigize le 31 muri 2002, 31 décembre. Noneho article irasohoka ku itariki 2 mu gitondo, numva muri renseignement généraux barampamagaye, kubera ko justement donc harimo ambassade, kandi kuri titre ya article bari bavuze ko ngo ni tous des ambassadeurs. Kuva icyo gihe rero nitabaga buri kwezi, kubera ko bavugaga ko ngo Ibuka ntabwo ari koze yacu twapfushije abantu, ngo afite ngo nkorera nyakubahwa perezida wacu, kandi mu by'ukuri nta nubwo sinzi niba arazi ko nayibuka iriho ino. Kuva icyo gihe rero nagize etikete yo kuvuga ko nkorera FPR, alors que ngewe nari ndi mu gahinda kanjye, si ibyo nari ndimo. Wabyise muri chapitre hano mu oui, birimo une association sous surveillance. Oui, donc yabaye surveille cyane ku buryo niyo twakoreshaga amakonferanse, nk'ubu naguha nk'iyindi exemple, ntagiye no kuvuga byinshi kuvuga igitabo cyose, nuko hariho nk'igihe twigeze kugira conference donc au niveau Ibuka Europe, tuyikoresha donc à Paris. Noneho dutumira perezida wa Ibuka mu Rwanda ngo azatubwire situation y'abarescape bo mu Rwanda. Babimye visa bihurirana nuko iyi minsi yose twayaga gukora icyunamo le 7, bahitaga bantelefona bakambwira ngo nimbohereze programme ndayibohereza, kandi ahubwo dufite na site muzajye munajyaho murebe. Barareba barangije, noneho ndamubwira uwo umpamagaye, kubera ko afite ibintu byose narabibanarizaga, kubera ko numvaga nta kibi nkora. Noneho ndamubwira nti ese ni kubera iki mwimye, wambarije impamvu bimye amaviza y'abantu bava mu Rwanda kugira ngo baze muri iyi conference? Arambwira ngo bongo reka ngo mbanze ngo njye kubaza. Aragenda arabaza, arangije araza arambwira ngo baramubwiye ngo kugira ngo babahe visa ngo nimbanze nkure Patrick Saint-Exupéry kuri programme, ngo wirirwe uvuga ko Ubufaransa bwagize uruhare muri jenoside. Ndamubwira ntoya,
nibyo ntibabwire ko ntawe nkurayo ntawe nkuraho nubwo ndareba ukundi mbikora. Hanyuma nabwiye donc ko abagombaga kuva mu Rwanda banyoherereza ibyo bari bateguye, hanyuma twarabisomye, nashatse abantu babisoma, ariko Patrick Saint-Exupéry yari ahari. Nagiye mpura n'ibintu byinshi cyane. Ubwo le 7 hari ukuntu tutagiraga n'ahantu tujya kugira rassemblement nka kwa kundi mu Bubiligi mwajyaga mugira rassemblement mukagira une marche. Twebwe ino mu Faransa, en fait le 6 avril aba négationniste na les présumés génocidaires nibo nibo bafataga bahaga umwanya twebwe bakatwangira. Ubwo nagiye kwifashisha SOS Racisme na IGF, donc IGF ni Union des étudiants de France juifs. Mbese ni abantu bagiye badufasha cyane, nyuma nyine bakagenda baduha ahantu ariko hatari ngombwa, voilà, aho twasabye ntibahaduhe. Ingero bizagere n'ahantu mu makirizi, abaresikape bakambwira ati twebwe turashaka kugira misa ngo tujye gusengera abacu. Kiliziya se zatwangiye ngo ntabwo dushobora kujya gukorera ngo politike muri kiliziya. Se kujya gusengera abawe bapfuye ni politike byari bihuriye. Ubwo byageze ahantu nabyo tubivamo, ubu nta n'imisa tujya kwaka, ariko byabaye ibintu ni byinshi. Ibuka les débuts, intangiriro za Ibuka zaragoranye cyane, ariko ahantu igeze nabyo ubwo ndaza kubimbazaho ndabikubwira. Wahita ubitubwira ubigeze mbere y'uko nkubaza des actions mwagize, ibikorwa mwakoze en justice. Ubwo rero ndumva aho ivuye nahigeze uko uyibona uyu munsi. Ubwo rero ndumva nk'ikintu twakwishimira ni ukubona nk'ukuntu tutari dufite ahantu twibukira, nta hantu twari dufite twibukira, mbese na les médecins du monde ni nabo bantu cyane badufashije kugira ngo mbese tubone ahantu twibukira, tubone aho tugirira veye, tugire gute. Ariko mu gitabo vraiment abantu bose badufashije bose nabashyizemo. Ariko ikintu twakwishimira ni ukuvuga ngo kubona twaraterwaga amabuye tuvuze jenoside y'Abatutsi hano mu Faransa. Nta muntu n'umwe utwemera wavuga ngo Abatutsi barapfuye bakubwira ko n'Abahutu bapfuye. Ariko kuba kuri uyu munsi hari itegeko rihana uyihakana, kubona kuri uyu munsi hari itegeko ryasohowe, hari decret Macron yoherereje Président de la République française nyuma y'uko ahura n'abarescape muri 2018, yahise asaba amaprefecture yose ko le 7 avril izajya yubahirizwa comme une journée nationale ya jenoside yakorewe Abatutsi. Ubwo urumva ko ni intambwe twagezeho ishimishije. Ikindi kandi usibye u Rwanda, hano mu Bufaransa bitewe n'ibikorwa byinshi bya Ibuka yari iyobowe na Marcel Kabanda, dufite no mu gitabo harimo, dufite inzibutso 10 biri mu gitabo. Ni ukuvuga ngo abarescape bafite ahantu bashaka kujya kunamira ababo, kandi mbere batarabonaga n'ukuntu bashobora kugira aho bajya kuririra. Nta na sale twabonaga, niyo wayisabaga barayikwimaga. Sizi ukuntu nabivuga, cyakora narabivuze mu gitabo biranditse, uzashaka azabisoma. Ariko kumva ko izo ntambwe
ntabwo zoroshye. Ikindi ni uko ubu association donc ibuka isigaye yemewe nka association d'utilité publique, inyungu za bose hano mu Faransa. Abarescape bafite ukuntu basigaye bajya mu mashuri kujya kuvuga ibyabaye uko babivuga, ariko ntitubikora muri sanse yo kugira ngo tujye kuvuga amagorwa y'abatutsi cyangwa bavuga amagorwa yabo, ni ukujya kubivuga pour prévenir, lutter contre la violence. Donc na hano mu Faransa nabo bizabafasha. Niyo mpamvu rero donc ari association ifite inyungu z'abantu bose hano mu Faransa. Ibyo bintu nta muntu wari kuzabitekereza tukitangira ko tuzagera aha ngaha. Ubwo nyuma rero ibindi bikorwa nabyo mu bimbazaho ndabibasubiza. Habayeho nk'uko nabivugaga kare mu kanya, ibikorwa bya justice, des actions en justice. Oui. Harimo urubanza rwa Peya, harimo hari ibintu byinshi ouais. Alors donc urubanza rwa Peya nk'uko ino association iri régie par la loi 1901, mbabarire kuvuga mu Gifaransa simbona uko nabivuga mu Kinyarwanda kubera amateka yanjye. Ntabwo iyo association itaragira imyaka 5 ntabwo ishobora kurega umuntu. Ubwo kote ya justice nk'uko twabyumvikanyemo muzabibona mu gitabo, hari donc c'est le CPCR qui s'occupe de la justice, ariko ku byerekeranye donc na Peya, niyo mpamvu nanahisemo kwandika mbikuye kuri uyu journaliste Natasha Polony kubera ko mfite experience ya Peya. Donc ivuga ntabwo twashoboraga kurega icyo gihe kubera ko ntabwo twari dufite imyaka 5. Nifashishije inshuti ko dufite inshuti nyinshi cyane hano mu Faransa, donc SOS Racisme niyo yareze Peya, noneho amayibuka turabashyigikira. Abavoka babo ari Maître Forester, ari na Maître Menge waho ngaho mu Bubiligi ukoranaga na ibuka yo mu Rwanda, bose baje kudefanda, baje kuvugira abarescape ku busa, nta umuntu twigeze turiha. Niyo mpamvu nshimira SOS Racisme n'amayibuka yose au niveau d'Europe, kubera ko twese twashaka ko urwo rubanza rube, kuko mu gitabo cya Peya mbese ibintu byanditsemo bisa nka bimwe byo muri Kangura. Noneho ukibaza ukuntu Kangura ibintu yanditse n'umusaruro wavuyemo kwica abatutsi kugira ngo abatutsi bicwe bigiye gusubirwamo nanone, ngo noneho jenoside ngo ntabwo yabayeho, ngo ni FPR yayikoze kugira ngo ifate le pouvoir. Ariko bari bavuzemo ibintu byinshi cyane, bavuga ko abatutsi turi ababeshyi. Mbese umuntu asoma icyo gitabo wavuga uti koko ni uku bameze, ni banyagupfa, nta kindi kintu ushobora kuvuga kindi usoma igitabo cya Peya. Ngo turamurega, donc SOS Racisme iramurega, ariko nari nashoboye kureba ukuntu donc twabasaba, usibye ko biri no mu nshingano zabo zo kurwanya le racisme, ariko kubera ko ari abantu bakorana, donc twakoranaga cyane n'ubu tugikorana, baramurega. Hari izindi manza rwa Peya? Oui, baramurega, ariko yabaye relaxe kenshi. Kubera iki? Iyo uza kubona abantu bari muri urwo rubanza, abatemwa harimo les politiques de l'époque bose bo kuri Mitterrand, abasirikare bose bari muri Turquoise, mbese umuntu wese wagize uruhare muri jenoside niwe waje
gutanga ubuhamya muri urwo rubanza. Ukuntu rero ku buryo ni ikintu abaresikape twabayeho nabi muri urwo rubanza, ça nous a traumatisé. Hanyuma rero harimo bavugaga bashyiraga imbere iriya raporo ya Bruguière inyuma yavuzwe ko nta kivuze, kubera ko abandi bagiye mu Rwanda basanga ibyo yavuze atari byo. Après bashingiraga ku gitabo cy'uwundi munyarwanda witwa Ruzibizaho, mbese hariho abantu bari baraguzwe ku buryo na Nyetera yarahari. Nyetera niwe wemezaga yuko abatutsi turi ababeshyi. Umusaza nk'uriya nuko yabivugaga, bakanavuga ko wava muri famiye royale nawe akemeza ko yarezwe abeshya. Ubwo rero muri tribunal hari kote imwe y'abantu bo kwa Habyarimana n'abazungu n'abajenosideri, natwe turi kumwe n'abantu b'inshuti zacu n'abaresikape, turebana y'ingwe, twe turira kubera ibyo bariho bavuga. Mais ça nous a vraiment traumatisé. Ariko ntacyo kamere uko byagenze kose, pe yarinze apfa avuga ngo twaramukenesheje kubera imanza twamujyanyemo. Nabyo ni iyindi ntsinzi. Burya gutsinda ntabwo byarabonekaga ko adashobora gutsindwa kubera ko yarashyigikiwe, ariko kuri twebwe tuzi ko twatsinze. Habayeho n'intambara mu itangazamakuru ibyo wise bataille médiatique 2006-2008, ndabona hano mu gitabo. Urwo rugamba mu itangazamakuru yo mu Bufaransa hagati y'ibihumbi 2006 n'ibihumbi 2008 tuvuye mu bucamanza muri mu butabera, ubu mu byo mwakoze mu bijyanye n'itangazamakuru. Oui, parce que afite muri kirya gihe nta muntu n'umwe washakaga, yaba n'umujournaliste yaba nta muntu washaka kwiteranya na leta. Donc umuntu wese yakoraga uko ashoboye kose kugira ngo avuge ko hari ibyo tuvuga atari byo. Noneho twebwe nta tangazamakuru twari dufite ituri inyuma, kubera ko Peya ari umujournaliste ukomeye cyane, ariko utarigeze ushyira akaguru mu Rwanda nka Bruguière. Iyo raporo yiwe yayikoze yicaye ahantu, ariko ntabwo yari azi naho u Rwanda ruherereye ubanza. Noneho abajournaliste aho kugira ngo badushyigikire bagasohora ibintu bavuga yuko abaresikape, donc association Ibuka ikorera FPR hano mu Bufaransa yareze Peya. Abajournaliste bakanyandikaho amartikle batanazi. Noneho nk'abari Rusesabagina nawe yarangiza sinzi amartikle yajyaga yandika akayohereza kuri Mariana avuga ko nkorera donc Kagame. Mbese barahaguruka mbese bavugira Peya, bavuga ko arengana ku ibyo avuga ari byo, meko twebwe en fait na yose racisme sinzi n'ibyo turimo n'ibiki. Habaye bataille, donc ni ibintu muzasoma mu gitabo byanditse. Urumva rero kuba turi muri urwo rubanza turi n'abatangazamakuru bavuga nabi ibyo bishakiye, ntabwo byari ibintu byoroshye, ariko ntabwo tubirogreta kuba twarakoze kiriya gikorwa cyo kwatera. Okay, tumaze kuganira ku bijyanye na Ibuka, ko ingamba zabayeho kugira ngo ibeho, haba muri justice, mu butabera, itangazamakuru, n'abantu bagiye babagora cyangwa se ibikorwa byagiye bigorana kugira ngo bigerweho. Habayeho rero
kurwanya abapfobya n'abahakana jenoside yakorewe abatutsi, ariyo imwe mu bikorwa ibuka mwatangiye yagombaga gukora nk'uko watangiye ubivuga. Mu gitabo wanditse uti c'est la lutte contre le négationnisme. Werekana amasitatu ya ibuka mwashyizeho kugira ngo abashe kudefanda cyangwa gutera ingabo mu bitugu abagombaga kurwanya abapfobya n'abahakana jenoside yakorewe abatutsi. Ubwo hari n'aho wavuze kuri Jean Carbonard wamuranze hommage, wari membre d'une commission internationale de l'enquête. Wagira icyo bitubwiraho ibyo byombi? Oui, en fait ni nawe wari ukuriye association Survie yakoze ibintu byinshi cyane, yaradufashije, yakoze imanza, yagize igitabo kirebana na commission d'enquête citoyenne, donc yarayikuriye. Ubwo rero icyo gihe donc yagendaga mu Rwanda, ibyo bintu yaraje arabivuga, avuga ko mu Rwanda abona hari jenoside iteganywa, asaba abantu bose guhaguruka. Ntabwo babyitabiriye, ariko yari umugabo w'intwari kuko niwe wa mbere wavuze ino hano mu Faransa yuko jenoside iriho iteganywa. Hari tugaruke noneho ku musozi uvukaho Kibirizi ma colline d'enfance. Ubu tuvuye ku mateka ya ibuka, nubwo ushobora kugenda uyagarukaho igihe ushakiye. Ishapitire yo mu gitabo cyawe wise Kibirizi ma colline d'enfance, harimo byinshi nagira ngo nkumve, tubwire Kibirizi. Ma colline d'enfance, en fait, niho navukiye. Ubundi data avuka ahantu ku musozi witwa Nyaruhengeri, ariko nk'uko mbivuga mu gitabo, iwabo bari abahungu benshi, aza kugura isambu ahantu Kibirizi. Data yari umwarimu, mama yari umwarimukazi. Ni ahantu twabaye. Ndumva ko mu byumva ntabwo waba uri umwarimu ngo ubwire umwana wawe yuko abahutu ari babi. Ntushobora gufata urwango, ntushobora kubwira umwana ngo, kandi nabo nibaza ko atari cyo bari bagamije. Ariko uwo musozi nawe ubayeho neza, byanditse mu gitabo ukuntu twatahaga dukina n'abandi bana. Ntabwo nari nzi ko ibibazo by'abahutu n'abatutsi ntabyo nari nzi ko wacu ntibabitubwiraga cyane, sibyo ko jye naganiraga na papa cyane, ariko ntabwo byari ikibazo. Umusozi mwiza cyane ndawudekiriva afite mu gitabo. Noneho après ikintu uwo musozi ndiho donc muvuga, ni ukuvuga ukuntu nawe usubiyeho nkasanga atari ko uko nari muzi atari umeze inyuma ya jenoside. Uwo musozi, abo bana twiganye, abana twakuranye, nibo bishe abantu b'iwacu. Mama yishwe n'abana yigishije.
barumuna banjye bishwe n'abana biganye. Uwo musozi hari ikintu wasigiye ku mutima, ku buryo nsubiyeyo nyoberwa afite aho ari. Uwo musozi inzu y'iwacu barayishenye, mu gitabo hasigaye harimo ifoto nashyizemo nabonye muri 97, ariko hano iyi foto Nouveau Retour au Rwanda en novembre 1994, avuga ngo mpingutse iwacu nyoberwaho ndi. Donc mu gitabo afite sinzi niba ubibona, inzu yari inzu y'imuhira, urabibona? Donc nijyo nasubiyeyo kuko nyoberwa hari. Iwacu hari umuhanda, umva kuva harya mu mujyi Butare ukagera Kibirizi hari nka 8 kilometers, hanyuma ukamanuka mu rugo ça fait nka 10 kilometers. Ariko hari umuhanda wagendwaga imodoka nyinshi, abantu bazaga kudusura, nanjye donc na Jean n'umugabo wanjye twajyaga mu muhira kenshi. Hanyuma donc ngiye nsubiyeyo nyuma ya jenoside en fait, ntabwo, kubera ko hariho amazu y'abantu afite atakiboneka, habaye ibigunda, ku buryo twagiyeyo twayobewe hariho afite. Uzi kujya ku musozi w'iwanyu, nk'uko nawanditse mu gitabo cyanjye, umusozi nakundaga, umusozi mwiza, warangiza ukabura guca. Donc ibishokoro tuca mu bigunda, mu mabwison, kugeza ahantu tuyoberwa mfete, ese twari dutuye hehe? Icyo kintu numva icyo ari cyo. Voilà. Hari naho uvuga kuko ko wari mu Bufaransa jenoside itangira, bikaba ari nabyo bintu biha n'imbaraga iki gitabo cyawe, nuko hari ibintu wagizemo akababaro, uriya distance uri kure y'aho bibera, n'umva nta kintu uri bukore, ubona amayimaje kuri televiziyo, biza no kuguha izo mbaraga zo kujya iwanyu. Nyuma nk'uko wabyanditse aha ngaha, ihanurwa ry'indege Habyarimana, uretse ko wari ufite n'ibindi wabayemo mbere, ariko niwe watangiye indi carrière, biza kukuviramo ibyo umaze kutubwira uyu munsi. Wowe Mutuyisa, nk'umu-victime w'iyi jenoside yakorewe Abatutsi, ufashe umwanya ukandika igitabo, ukarwana ishyaka, hakabaho Ibuka France, yaje no kugeraho ikorana n'izindi ibuka nyinshi, ubu ngubu hakaba hariho Ibuka Europe, ukunze kuba uri mu bikorwa mu manama nyobozi ya Ibuka Europe. Uyu munsi niki watubwira uko wari umeze muri iyo minsi wabonaga ubirebera kuri televiziyo? Wari umeze ute? Jenoside yabaye turi muri Mali, kubera ko umugabo wanjye ari umukopera muri Mali. Hanyuma bitangiye jyewe indege baravuze ngo indege yaguye, ngewe noneho ndishima, ndavuga nti tugiye gutaha. Me nza kujya ahantu
nza kujya ahantu hafite numvaga ngo ari Habyarimana wabujije mbese abantu gutaha kubera ko nabyo ndabyandika ndabivugaho gato kubera ko ngewe nk'uko nari umututsi wo hanze umwana wabaye hanze kubera amateka nayo nza ko yambazaho ndayakubwira ngewe nari nshyigikiye afete l'idéologie ya FPR yo kuvuga ko abanyarwanda tugomba kuba bamwe nuko batwigishaga abari hanze donc icyo kintu nari gishyigikiye noneho kubera kuntu byagendaga donc bitinda n'ibiki donc indege ihubutse ndavuga ntabwo ni peut-être buriya tugiye gutaha noneho njya ku bantu b'abanyarwanda bamwe twari duturanye babaga muri Mali ndababwira ngo nimuze tunywe champagne barambwira bati no fata ibintu ubwo byakomeye abari mu Rwanda barashyira mitandikaruma ntangira rero kureba donc nyuma tujya mu makuru nkajya mbona ibintu by'imirambo nkabona ngo ahantu hose hahiye n'ibiki ariko buriya hari ukuntu umuntu akomeza kugira icyizere nkajya nibaza ngo peut-être ubwo ngo mama na bene wacu kubera ko twari dutuye hariya urabona muri Nyarugenge ntabwo ari kure y'u Burundi numvaga ngo bahunze cyangwa bazahunga burugumesitiri wacu rero akaba yari umuntu w'inshuti yacu cyane umugabo wanjye akambwira ati ntacyo bazabatwara buriya azabahisha ku buryo nagumije mfite akantu ku mutima numva ngo quelque part ubwo hari bazarokoka ariko urumva nabayeho mu mezi atatu se navuga angoisse uvuga ngo iki nahangayitse nanjye amezi atatu nari meze nabi sinasinziraga mbaririza amakuru nta n'umuntu wari uyafite amatelefone yari yarapfuye abantu bene wacu babaga i Burundi nkagerageza kubahamagara ariko nkumva bakambwira ati reka ntabwo baje ntangira kwibaza ko bagomba kuba barapfuye nyuma mu kwezi kwa 10 ariko donc mbere y'uko jenoside iba nashakaga kubera ko nari maze kubyara Michael nashatse mu kwezi kwa 10 93 nashatse kujya kwerekana umwana umuco mu Kinyarwanda noneho ndadaye arapfa mama ahita ambwira ngo ntituzi donc ngo ntituze ngo turindire ariko kubera ko hari harabayeho twizeraga ariya les accords d'Arusha numva ngo tuzagenda nyuma ko hanyuma rero jenoside itangiye nabayeho mpangayitse ntabwo nasinziriye n'umugabo wanjye mboje byanditse mu gitabo j'ai vécu dans la dépression kuko burya kubonera ibintu inyuma ya televiziyo ntabwo ari ibintu byoroshye nabibayeho nabi ndoko biranditse mu gitabo ko na nyuma ya jenoside nageze ahantu nibaza ngo kubera iki ntari mpari nanjye ngo wenda banyice ariko ntari mfite abana mu kanya utubwiye uti ndababwira icyatumye ngira amateka yatumye njya hanze amateka yakujyanye hanze ni ayahe rero ko watubwiye kubitubwira amateka yanjyanye hanze nuko urumva kuko ubwiye ko papa yari umwarimu na mama ariko ngo kandi nari umuhanga nabaga uwa mbere cyangwa se nabaga mu ba mbere muri batanu ba mbere noneho donc muri 6e twagiraga examen concours yo kujya muri école secondaire njyewe ntabwo nabonye uko ngenda kubera ko justement nari umututsi ari biriya by'amakota
papa adesida kunjyana kwiga i Burundi. I Burundi rero naho hari ibibazo nabyo nyine, doko abanyarwanda ntabwo twafatirwaga amanota tuvuge nk'ubu bavuze ngo nk'umukobwa 55%, twebwe badufatiraga nko kuri 60%, bumva naho bahoraga bakumvisha ko kamenya ibyo ari byo byose uri umu etranje. Naho ntabwo twahabaye neza kubera ko nabo ayo makimbirane y'abahutu n'abatutsi byarimo, ariko igihugu cyose babaga urimo bakumvishaga ko ibyo byose, donc nawe rero kubona umuntu yigisha abana akigisha abana ariko bakageza ahantu abawe ntabwo bashobora kwiga, kandi ubyuka mu gitondo ujya kubaha ubwenge bwawe ufite mu mutwe, ariko abawe nta duro bafite yo kwiga. Ubwo tugiye sasa, kuko utashoboraga no kuba ufite impapuro. Afite iyo wajyaga i Burundi nta mpapuro twabaga dufite nyuma zo kuba twataha mu Rwanda, mbese uvuge ngo nagiye kwiga i Burundi hanyuma ngo uce kuri douane n'ibiki. Twarangiza tugaca za Ngozi, ukamanuka n'amaguru tukambuka Akanyaru, tugasanga hari n'abantu bamwe badutegereje ngo baje kudutwaza, abandi nabo bariho batureba, barangiza bakajya kubwira kuri douane yuko ngo abantu bavuye i Burundi b'abanyeshuri rimwe na rimwe bakagufata, mugatanga amafaranga. Donc ibintu afite muri ubwo buto bwacu twabayeho, wumva uri umututsi kubera ko wahunze, uri umututsi kubera ko utashoboraga kwiga mu Rwanda. Ugeze i Burundi nabo bakumvishije ko kamwe muri impunzi, warangiza ukagomba gutaha n'amaguru no guca mu mazi kandi hari douane, uri umwana utazi impamvu ugomba guca muri izo nzira, ukazamuka imisozi ugenda wihisha ngo abantu batajya kukurega kuri douane. Ubwo buzima uri umwana, donc ni ikintu quelque part aussi qui était un peu traumatisant. Niyo mpamvu nkubwira ko afite agahinda n'ishavu bitanga ingufu, kubera ko ubwo buzima tuba twabayemo turi abana ntabwo bwari bworoshye. Hanyuma rero wenda uraza kumbaza ku birebana na famiye yanjye, ariko ubwo nashaka kukumvisha ko ngewe natangiye kubabara kubera ko ndi umututsi mfite imyaka 13. Hano mu gitabo haravuga, tugana ku musozo tuvuge n'umuryango wawe. Sirima Corinne, uravuga beau-frère, donc Mugabo Donatien cyangwa Donati, na Habamenshi Damien, Mugabo Jean Belkimas, uze Umuremyi Aimable, n'andi mafamiye arimo Kayitende, Mukamurigo, bari munsi na Mbaza umutima. Abo bose ni abantu ugenda ugaruka uvuga mu gitabo cyawe, bakwibutsa amateka y'iwanyu. Oui, en fait, abo ngabo abo umaze kuvuga ni la famille y'umugabo wa Muhayisa. Donc nabo barishwe, je les rendais hommage. Donc nabo bishwe nabi. Muhayisa murumuna wawe? Murumuna wanjye Assumpta, oui. Donc ni kuri kote y'umugabo we, abo nibo bapfe kandi twari duturanye, en fait, donc bari nk'ababyeyi na même pour moi. Hanyuma nabo donc nabo babishe nabi kuko bishe nabi abandi, donc nabo n'abanjye. En fait, tubwire Kayihura si ukubyara.
Kayihura rero umbyara buriya mukunda kuruzi ko mwirahira cyane, nkunda kumwirahira, n'iyo ibintu binyobeye ndamubwira ngo naza bifashemo, kandi kenshi mbona ntako atagira. Kayihura rero nk'abandi bantu banditse mu gitabo batangira iwacu, donc ngo bahungiye i Burundi bakimara kwimariya, juste c'était des jeunes mariés, ariko kubera ko en fait abantu bize muri icyo gihe mateka, donc muzayibona kandi ndumva unanabizi, kubera ko mbere abatutsi bari bafite privilege yo kwiga kurusha abahutu. Ibyo byanditse mu bitabo byinshi, hari ukuntu nashatse kubirezuma gato. Donc papa bahungiye i Burundi, donc na mama n'abandi batutsi, ariko haza kuba ikintu cyo kubura abarimu mu Rwanda muri 60 comme ça, dans les années 60. Donc habaye pénurie en fait y'abaintellectuels, abagronome, abaganga, abarimu. Noneho les pères blancs bagerageza gukoresha abantu ngo bajye kubashaka babagarure, noneho ngo bazasura en fait sécurité yabo. Ubwo rero nuko nguko, donc imuhira bagarutse buriya mu Rwanda, baragaruka nyine batangira kwigisha, ariko ni abantu afite nabitekerejeho nyuma, kubera ko hari ubundi mubyeyi wanditsemo Twasakindi François wari inshuti ye cyane. Hari ukuntu tujya tuvugana n'abana babo, donc twajyaga twibaza ngo ariko buriya se ntibabaruze, kubera ko après muri za 70 les années 70 comme ça batangiye kujya barwara ibintu, donc hari ukuntu abarimu bagiye bapfa, bamwe bazira imitima, abandi bazira kanseri, abandi bazira inzoga, abandi bazira gute, tuza kuza kubyigaho. Afite n'abantu basubiyeyo, ariko baba abagabo frustrés, batagira icyo bavuga, baba ku ngoma ya Parmehutu. Donc mwebwe mugende mwigishe, umwana wawe ntaziga ariko mwigishe, nta kintu mufite mukora, mujye mu nama za Parmehutu, nibavuga ngo iki kiremejwe namwe muvuge yego mwigishe. Ku muntu w'umuntu wize, ku muntu w'umunyarwanda wihesheje agaciro, umuntu w'umunyarwanda warezwe mu muryango w'agaciro, kugira ngo ageze ahantu abe mu gihugu, ahantu agomba guceceka, aho agomba kuvuga ari we mu rugo gusa. Benshi baranyoye barasinda, abandi bagira gute. Donc ibyo rero ni ukuvuga kandi bakabatandukanya n'imiryango, ukabaho udafite uwo muvukana, kubera ko benshi bari barahunze, bakuru bawe, barumuna bawe barahunze, bashiki bawe. Twebwe tugakura utazi nyogosenge, utazi babyara bawe, nta nyokoro mugira, wajya kuvuga, kubera ko abahutu bari baratangiye ngo kugabana amasambu, noneho ukashaka ukuntu uyafata kugira ngo batayatwara. Abo bene wanyu bagiye bakakwita nk'umutrete deja, kubera iki wowe wasubiyeyo, kubera iki uhaba, kuki utahunze nk'abandi. Ibyo byose donc bikabajya mu mutwe, ukaba umutrete, ukaba utagira famille, ukaba muri silence complètement, nta muryango ugira, n'ufite uri hanze wibaza yuko donc wakurikiye Parmehutu. Urumva bagize agahinda kenshi cyane, ku buryo rero murumuna wanjye ubwo twajyaga tuvuga nyine n'abana b'abakobwa bo kwa Sakindi, ubu François wari inshuti ya papa cyane, nawe yapfuye nyuma ya papa, twibaza ngo barabarozi. Hanyuma nza kuza kubitekerezaho, mbiganira na murumuna wanjye
Muhayisa wagize imana zo kwiga kubera FPR jenoside irangiye, akaba ari dogiteri psychologue clinicienne, noneho aza kutwicarika aratubwira ko bigomba kuba byaragahinda. Nza gusubira inyuma rero ngewe kubera ko nkuze, nza gusubira inyuma mbona ama reaction, mbona ndabyiga nsanga ari byo, kubera ko Kayihura hari ukuntu kubera ko nari imfura ahantu hose, niyo yaganiraga n'abandi twabaga turi kumwe kenshi. Nkiri umwana iyo navaga i Burundi nabaga ndi kumwe na papa ahantu hose. N'impamvu mwirahira buriya yangabiye inka, yarambwiye ngo nabyo naje kubyibazaho nyuma. Donc twari dufite inka noneho ariko dufite umuntu uziragiye. Papa kenshi rero yakundaga kujya mu nka avuye ku kazi, noneho naza muri vacances mvuye i Burundi akambwira ngo nimuherekeze tukajyana, ariko bo urumva ngewe nari umunyabujumbura, ibintu byo kujya mu nka n'ibiki. Noneho tukagenda akazijyamwo, zari zifite n'amazina, akazihamagara ukabona ziramwitabye, ziramurebye. Noneho arangije arambwira, naje kubitekereza nyuma, arangije arambwira ngo rero mwana wanjye, umukobwa wanjye, ngo inka zarashize nta muntu ukigira inka, ngo ntugabiye inka, ngo ejo nukunda umuhungu udafite les moyens zo kugukwa ngo uzamugabire nawe. Angabira inka, donc yanditse mu gitabo, ariko yari imaze no kororoka, cyakora abahutu baraziriye muri jenoside. Donc Kayihura c'était mon père, mais c'était aussi mon ami, il était tout pour moi. Hari iyo umuntu avuze Kayihura ntabwo twagenda tutavuze umubyeyi wakubyaye Petronila Munganyamariya. Munganyamariya rero sinamenya nkubwira ngo papa, donc papa amaze kwitaba Imana, kandi mama urumva yapfakaye yari muto, arangije ifare ko mbese tugomeze umurongo twarimo, les filles de bonne manière, ntitwitwara uko abantu batagomba kwitwara. Nta kintu twigeze tubura. Papa amaze gupfa yakoze uko ashoboye kose kuturera mu kintu cyiza cyane, anatwumvisha ko tugomba no kwitwara neza kugira ngo ejo tutazitwa abana b'abapfakazi. Icyo kintu ni ikintu cyadukurikiranye, cyatumye kuko twese mbese Assumpta nanjye dukomeye kubera imbaraga yadushyizemo. Hanyuma akaba n'umubyeyi ukundwa cyane. Hari abaresikape b'iwacu bahora bamubwira, bamwibuka, bagira gute, mbese kubera ko ababyeyi banjye bigishije amageneration menshi ku musozi wacu. Ikintu kijya kinezereza ni ukuntu babavuga. Donc jewe antaka ababyeyi icyo nzi cyo nuko baduhaye urukundo, kandi urukundo ni narwo runatuma tugeze aho tugeze. Umva no muribuka udafite urukundo ntabwo ushobora kujya muribuka, ntiwakunda abaresikape, ntiwabana n'abantu. Urukundo burya nicyo kintu cya mbere. Ku musozi wacu naho uzi ko hari nkorana nabo, ariko abaresikape bacu bakunda kuvuga mama, bakunda kuvuga abakuze bajya bavuga papa, ariko mama yabaye umubyeyi w'abana bose bahariya, donc umubikiriza. Ntabwo rero yandeze jyenyine, yandiranye n'abandi bose hariya. Mu muryango wanyu mu gitabo muri chapitre wise la famille, uvugamo les grands-parents. Kutamenye donc ababyeyi babyaye so na nyoko n'abandi, uvugamo Bagikarambi
sogokuru. ukavugamo na Kabagari, hanyuma Imukusenge, Kamonyo, na Mandangaza. Aba nabo harimo na sous-chef du nom de Semugeshi, hanyuma abo bose ukavuga ko utabamenye ariko ukabagarukaho nk'abo mu muryango wawe. Ni igitabo rero sinzi niba aricyo ushaka kubavugaho cyangwa se dukomeze. En fait, ntabwo ari vraiment originaire en fait ya Nyaruhengeri, bavuye mu Kabagari baza bakurikiye bon nibyo papa yambwiye, hari n'undi musaza wabimbwiye, baje bakurikiye le sous-chef, ntabwo ari Semugeshi le grand chef, n'undi wari umu-sous-chef hari iwacu yasimbuwe n'uwitwa Rusagara. Donc bagombe kuba c'était ses fidèles, ariko ayo mazina uvuze c'était des frères baramukurikiye en fait, baramukurikiye kwa kundi umushefu bamukiraga ahantu akajyana na ses fidèles, sinzi uko mubyita mu Kinyarwanda. Nuko rero donc baje muri Nyaruhengeri. Papa rero niwe wajyaga ubisobanurira ukuntu donc Bagikarambi yaje hariya muri Nyaruhengeri. Ntacyo mupfana kuko baje mu Nyaruhengeri bakabana. Si oui, donc en fait Bagikarambi ni sogokuru. Okay. Abo bandi usomye baravukana. Okay. Baje bakurikiye Semugeshi le sous-chef. Mbese bagombe kuba baraba fideli biwe, kwa kundi umushefu yimukaga akajya ahantu runaka mu yindi aho umwami amwohereje, yangiza akajyana aba fideli. Donc nuko baje rero. Ariko ni sogokuru. Iki gitabo rero n'aya mateka arimo birerekana amateka y'u Rwanda muri rusange, kuko uravuga igice cya mbere cy'ubuzima bw'u Rwanda mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi, ukavuga muri Jenoside yakorewe Abatutsi uko wabibonaga, uko wiciwe abawe n'akababaro wagize kubera utabasha kugira icyo ukora kandi uri hanze y'u Rwanda. Ugaruka nanone mbere na mbere ku cyatumye ujya hanze, amateka yatumye uhunga, ariyo agaruka mu gice cya mbere, nubwo twebwe twabivuze inyuma, ariko aragaruka mu gice cya mbere cy'imibereho y'Abatutsi, uko bahohoterwaga mbere ya Jenoside. Ni ukuvuga So Kayihura wari umwarimu, akigisha abana bagatsinda bakajya mu mashuri, kaminuza n'ahandi. Wowe umukobwa we watsinda ukabura ishuri ukajya kwiga i Burundi, nabyo mu buryo bugoranye, nta pasiporo, nta identite, uca mu misozi mu mazi kugira ngo wambuke ujye i Burundi, no kugaruka bikaba ibibazo. Ubwo birumvikana ko no kwiga byabaga ari ibindi bibazo, kuko kuba mu gihugu udafitiyemo uburenganzira ari uko kugira ngo wige, kandi wige aha babiri, kuko amanota barebaga yabaga akubye kabiri ay'abanyamahanga b'impunzi, bagakubye ntabwo yanganaga n'ay'abenegihugu nyabo. Hanyuma ukaza kugaruka ibi byose, ayo mateka yose ukaranda hommage abawe mu gitabo, ukavuga amateka y'ingendo wakoze kugira ngo ubashe kumva ibyabaye, analize wakoze nk'iyo umaze kutubwira y'ukuntu abarimu
bavuye i Burundi baje mu Rwanda, ariko mu by'ukuri nta mumaro bafite, bakagera aho biyanga ugasanga barifata nabi, bakarwara indwara zidasanzwe. Ibi nabyo ni ibintu bitajya bivugwa ariko wabivuze. Iyi experience yose wagize y'ubuzima, birumvikana ukuntu waje gushinga umuryango wa Ibuka France n'abo mwari mufatanyije bandi. Ntabwo bitangaje nk'umuntu ukuzi, duhurira mu bintu byinshi by'ibikorwa bya Ibuka, najyaga mbibona, ariko uyu munsi ndasobanukiwe. Nkeka ko n'undi muntu uzumva iki kiganiro azabasha gusoma, azagira ibakwe ubushake bwo kujya gushaka iki gitabo akagisoma kuri amateka arimo maze kuvuga haruguru. Ikintu rero gishimishije ni uko izi mbaraga zose n'aka kababaro chagrin byatumye havuka umuryango, havukamo igitabo, havukamo umuryango wawe w'amaraso, abana Michael Kayihura Bohsar, hakabamo imfura yawe Jonathan Umuriza Bohsar w'imyaka 30, murumuna we Kayihura Michel akaba afite imyaka 28, hakaba noneho hari n'umuryango noneho wubatse wa Ibuka France ugiye kugira imyaka 20. Umva ko abana bawe c'est très marrant, abana bawe bari mu myaka ijya kunga, bafite umuto afite imyaka 28. Ni ukuvuga warwanaga mu gushaka, warwanaga kwibaka mu muryango w'amaraso, urwana no kubaka umuryango w'amaraso magari none Ibuka. Bose ari abana, ari Ibuka bari mu myaka 20. Ndakeka uri umubyeyi wishimiye uyu munsi, malgré ibi byo abantu babaciyemo. Ndagira ngo usoze tubwire uko wiyumva uyu munsi. Uko niyumva uyu munsi, deja kubona naravuze, burya iyo umuntu yanditse amateka ku buzima bwe, ni ukuvuga ko uba waramaze kwiyakira. Nko mu gifaransa baravuga ngo l'écriture c'est l'un des moyens de la reconstruction de soi. Ni ukuvuga donc ubu nariyakiriye, ifare ko donc ivuga nyumva iyo ndebye abana banjye, nkareba urugo rwanjye, nkabona ibintu nagezeho kubera agahinda, ariko sinabigezeho jyenyine, nabigezeho tubifatanyije n'abandi, namwe mwese, kuko babizi ko naho tugiye mu manama ya makongere ya Ibuka nawe nkubonayo. Numva njyewe numva nduhutse ahantu ku mutima, numva nduhutse ahantu ku mutima iyo mbona ahantu Ibuka igeze, nkaba mbona abarescape ubu bayifite, kandi na perezida wa Ibuka ubu ngubu hano mu Faransa twatangiranye muri Ibuka ari umwana donc bari abana. Ni ukuvuga ngo bafite urubuga rwabo. Niyo mpamvu navugaga ngo transmettre, kugira ngo mwumve uko ibintu byagenze, noneho nabo bakomereza. Harimo na message iri mu gitabo ibabwira ko umuntu wese uzumva agomba kuvuga guharanira memoire y'abacu. Navuze ko wenda nashyizeho fondation, hariho iyindi ekipe yashyizeho les murs, nabo bazashyireho le toit, abandi nabo bazaze bashyireho clôture ariko ntibazugarire.
kubera ko c'est une cause universelle. Ikindi navuze aya mateka y'abacu twagerageje ko avugwa hano mu Bufaransa, ayanjye n'ay'ababyeyi banjye nkaba amaze kuyandika mu gitabo. Natekereje nyuma ko hari ikindi kintu ushobora gukora pour imisozi y'iwacu muri Nyaruhengeri, ko ngewe umunsi nkifite ingufu nkihumeka nzakoresha mwaye zose zibaho kugira ngo ibyabaye iwacu bimenyekane. Abaresikape b'iwacu rero hari abo twajyaga tuganira bakambwira ati nk'ubu hari igihe umwana akubaza ngo se byagenze gute, ni ibiki, kubera ko babaye ubu, ati nkabura ukuntu mbimubwira. Ntekereza ukuntu nabi bikantaravaya nabyo nkabura mbitekereza ukuntu nabigenza. Noneho nyuma ndavuga burya igitabo mwaye zose buriya ni nziza kugira ngo umuntu agere ku gikorwa. Noneho ndavuga nti mbo ingana no nshake mwaye douce yo kugira ngo abaresikape bazabone uko babwira abana babo amateka y'iwacu muri Nyaruhengeri. Nyaruhengeri rero ikaba yarikozwe n'amasegiteri 9. Iyo mwaye rero nza kugeza ahantu mbitekerezaho ndayitora. Bonhomme donc rwa Mahire Jean de Dieu ariwe witwa Bonhomme, mushyira en contact n'abaresikape bake kugira ngo bamuhe amateka. Ntawe uvuze izina, ntawe ugize gute, donc tuvuga abatutsi bacu uko bishwe, uko babayeho, n'imisozi y'iwacu tuyerekane. N'abafite amafoto bayaduhe, usibye ko twasanze abantu benshi nta n'amafoto bafite kubera ko ngo ubanza buriya abana yatwikaga cyangwa ngo bakayahamba. Hanyuma indirimbo arayirangiza arayiduha. Ubu abaresikape b'Inyaruhengeri basigaye bansetsa baravuga ngo ni imune Nyaruhengeri. Icyo kintu rero nacyo cyaranejeje kubera ko byarabafashije birabubaka. Epi ayo mateka nayo azaguma kuko indirimbo ni nk'igitabo. Yaba igitabo yaba indirimbo byose bizajya no mu maarchive ya CNLG, ariko na Nyaruhengeri y'iwacu ivugwe, abatutsi bose bishwe bazize jenoside, amagorwa yose babayemo mu ubuzima bubi babayemo bimenyekane. Ibyino ibuka ikomeze itere imbere. Sinzi donc nta kindi kintu nabona nakubwira usibye kwishimira ibikorwa nakoranye n'abandi. Nagira ngo gusabe mbere yo gusoza utubwire amazina urande hommage abantu mwatangiranye Ibuka France. Nashimira abantu bamwe bitangiye Ibuka, bamwe banakitangira kubera ko twese turacyayitangira, ariko harabona nashaka gushimira. Ndashaka gushimira cyane cyane Marcel Kabanda ko no mu gitabo nabyanditsemo. Ndashimira Esperance Muhungayire Patiro. Ndashimira Adelaide Mukantabana. Ndashimira Ngaruye Ildefonse. Igitabo rero hano mu Faransa umuntu ashobora kugikomanda ku malibreri yose, muri FNAC, ubu sino kuri site ya Larumata banagishyize mu bitabo muri collection mensuelle de top. Vraiment ouais, voilà. Et puis donc muri FNAC, et puis non sinon umuntu akagikomanda directement. Nagira ngo ngushimire cyane ibintu ukora, uha ijambo abantu benshi. Narwo ni urubuga tuvugiraho nk'uko hazayibuka nawo abaresikape bafite aho bavugira.
ariko n'aha ni urubuga uduha rwo kuvuga amahano yabaye iwacu. Urakoze cyane. urakoze Mutuyisa Brossard. Nagira ngo rero nanjye ngushimire kuba wemeye ubutumire bwanjye nk'uko natangiye mbivuga. Dusoze iki kiganiro nagushimira kuba waranyoherereje iki gitabo kugira ngo mbanze ndebemo. Ibirimo rero bizafasha benshi, ni amateka nk'uko twayagarutseho. Nashishikariza benshi bakunda amateka y'u Rwanda, bashaka kumenya amateka ya Ibuka France. Kwibuka France ukwibaho ni nk'uko n'izindi ibuka zibaho, bigatandukana gusa mu bihugu ziba zirimo n'ibikorwa bimwe na bimwe bitewe n'akarere barimo, ariko ubundi amateka yibuka ajya gusa. Reka rero dusoze nkubwira ngo urakoze cyane. Uyu musanzu uhaye urubyiruko ni byiza. Imana y'u Rwanda ikomeze ikurinde, naho ubutaha umugoroba mwiza. Murakoze cyane. Murakoze Mutuyisa. Muramuke.